Cover over over. Wewe ntabwo wigeze ufatira isampo. Reka se nkwereke ugiye kugicakira. Sora kariya gace gafite imitwe ibiri kwa nkari inkoko. Ndamucakira naraho nawe ndamugurukana nawe. Do you copy? Reka ndi kumva akantu gakoma shamenyaje. Urabona noneho asa ubundi garafureka nkubaza akantu. Noneho uri kuntsinda, uheruka mu ishuri kera mwana, ubu barize ukageza no mu wa kabiri, kandi bino bikiri muri P6. Mwana, uhise ushyiraho dutatu icyarimwe? Oya mwana, uranyibye. Aya ntabwo gwibye mwana. Uranyibye ma ase dutatu icyarimwe. Bino Mwana, nabikinye ngaho kera kina. mwana, bino nabikinye Ngaho kera. kina nyine. Urumva njyewe reka ngutere Nanjye igitego. simbiheruka, uzi ko kuva Nawe ubundi uyu mukino nawe wibutsa ari uko umuntu wagarukiye mu wa kabiri, cyakora hari abaranshebeje nawe. Indi bino twebwe twabikinye kera mwana, nta kintu Kwika. azitubwira. Nze nkwici do singiki ni kimwe. Byakomekana, ntabwo biba hari kubina. Bibaho, bibaho. Ntabwo bibaho, wakindi bashobora gutsinda nangahe, ntabwo bishoboka. Sekonda utazizambirwa kandi rero nawe ugenda kugira ngo urebe biba bigoye, ndakaswe. Kina nyine we. Mwana, Kina. ibintu reka ndabihaze. Ahubwo si ubundi mwana. Uri kuntsinda cyane mwana. Ubundi reka nkubaze, sibyo? Ubundi urabona ibi bintu turi gukina aribyo biri butugaburire? Tukabara sasa ubizi ko imitwe tuba tuyifite, cya kigabo se ntabwo ukibuka, amafaranga ndayafite, genda bizi. Ariko uzi ko hashize iminsi 3 Eh, duhora tujyayo kidukwepa, uyu munsi ntabwo kiri buducike. Kiriya kigabo Uyu munsi Ntabwo cyane. uyu munsi do umva mbe kinabigerageje mbe ifu dendo, mbe dendo, uyu munsi ntabwo ari buducike. Kinabigerageje ifu na kayuyuzi Ahubwo n'inanjero, nashaka ahantu mbikura ariko nkamubona mwana. Ahubwo reka nkwereke, dore n'ubundi we ntabwo ari kure, sibyo? Iwe ntabwo ari kure. Turagwa akasi rwose tutagiye ureba twari. N'ubundi uyu munsi ntabwo dufite icyo kurya, turahirirwa. Ni uri tuharara ubundi. bwaturamire. Ubundi twatinzwaga nuko twabaga dufite icyo kurya twahuze, ubu ntabwo duhuze. Ni uri bwaturamire mwani manikaya cyangwa njya kubeshya. Reba ka gakoko mwagira vuba, reba ka gakoko kajya kataducika, bararara bakatakarya mwana. Sako wibye se? Ibiki se kandi wowe none? Si ibintu bibaye, yewe we. Ni ibiki se kandi? Vuga. Ifite imitwe ibiri n'amaguru Igize ane we, sakabaka we. Igize Kagakoko ite se? we, kagakoko nibyo kwa runaka, sakabaka kirakajyana, ngwino urebe. Kandi njyewe mbona uringije. Cyoya nkinyereke Ese njyewe. urabona igisiga kigendera muri metero 200 ku isegonda wakibona? Nese ubwo tubigenze Nawe gute? yagenda. Nese ubundi kagiye ureba he? Nuse ko njye ukara mwabona ngo kiza ngiye kubera ngo kiza kigacisha. Erega uri Nuse nawe gufata igisiga nkagiteruwe na tageti, nuzi ko nawe. Nese ntabwo uzi gupima byibura? Nuse inzoga zankundi. Kuki utagikanda ngo shi? Nibwo rero reka nkubwire, kariya niko kwari kurya saa sita, nimba ibintu bigize gutya bikaba biraguye, igisiga kikaba kikihembye, reka tujye gutera wa Ako mugabo. n'ubundi Jya gutera wa mugabo n'ubundi shaka twari amafaranga. gukarira aho ngaho gatogosheje. Reka ntacyo tugende. Tujye kwataka. Ijyanira sha, ubwo nyine uriye Tujye neza kureba muri wa ikoro. mukire, tujye kureba wa mukire. Gusiga kandi mwana. Asigaye biba. Nuko nta kintu dufite, urabona twagisha. Bobo prend the beat. Mubeza Imana yaremye, ni wowe mfura, ni wowe bucura, urabanza ukanikurikira, ni wowe kavura kanyuhirira umutima. Ereka ni wowe nzi, ni wowe njya mbona gusa, n'ahandi nkuru utumelodi twiza ni muri ako gaseko kawe. Uri isi yanjye, beautiful lady, uri isi yanjye, l'amour de ma vie, uri miliyoni amagana, amaso y'umutima wanjye ni wowe gusa yibonera, ni wowe gusa yirebera. Sinjya nkumenyera. Ibyatsi biba byarateye mu nyanza ntabwo bimenya ko umuntu yirirwa mu rugo. Imyanda. Yose icyo mpfa no guturana n'imiyenzi. Iyenzi irakagenda izabone igira umwanda kubi. Wowe njya mbona gusa n'ahandi nkuru utumelodi twiza ni muri ako gaseko. Ese arahari? Ariko arahari mwana, tujyeyo. Nta wundi muntu wakora hano hantu. N'ubutanza ashaka Kuko umuguzi. aha niho hantu ubundi akunda kuba ari. Oya, niho wakora. Ndabizi, nta wundi muntu wakora. Ndebe ko atari ibiganza bye sha. Niwe. Kandi uri igicucu. Niwe man, niwe. Uzi ko ari we? Reka nkwereke. Reka tumugogere. Ashobora kuba agiye kuri toyi, sibyo? Cyangwa se akaba yatubonye. Reka twe tumugogere. Tumugogere ze, ndabizi neza niwe man, niwe. Niwe njye hose wikirirwa yirushya kuko Ubuse urimo urabona- n'ubutaha nza kumuguza nasanze aribyo agiye Urimo gukora. urabona ko ari agace kadutwariye inkoko, natwe twakubereye agaca. Reka Turakubera tumugogere hano agaca. ku muryango wakenewe. Akingura twita tumukwate bugwate. Kava over. Wewe ntabwo wigeze ufatira isambu. Reka se nkwereke ugiye kugicakisha. Sora kariya gace gafite imitwe ibiri kwa mwari inkoko, ndamucakira noneho nawe ndamugurukana nawe. Do you copy? Ibisambo byagiye. Bwana Paturo, mureke mbabwire. Ibyo bigira ni nari ngiye kuyazana ariko Abakire b'iyi minsi Ubusize hasi musigaye muri isuka ingegera. Ayanyu nari ngiye kuyazana. Njyewe maze imyaka myinshi nkwepana, rekura ino suka. Nyine mureke Ino rekura twumvikane. isuka kihambirwa. Mureke Nayirekura twumvikane. cyane uyirekure. Mureke Wirwana wafatiwe mu cyaha wakiriye. Uyu ni bosi, uyu ni bosi. Reka twumvikane bose. Ariko ushobora wibona Amafaranga jewe. yacu arihe? Nta kindi kintu dushaka. Amafaranga yacu ari, tumaze iminsi umwe, ibiri, itatu, Itatu, ine. itanu, 10, 12, 15, 20, 30, 100 tuza ahangaha tukakubura. Ariko wibwira Amafaranga yacu ari. Wibwira abakiri ubinginga. Umva, Wacira mureke ibintu mbabwire, wibona umuntu. ikibazo cyanyu ndakizi, nari ngiye kugikemura. Ubu ngubu muze hano kunyishyuza kandi narababwiye ngo nimukaze. Uzi ikibazo cyacu ushobora ugiciye muza kwirirwa ubagara hano Siko iwawe ejo. nababwiye. Erega wakagombye kuba waratwishyuye kera Dore bikava mu nzira. ikibi cy'ibisambo ntabwo mujya mwumva. Ibisambo. Ikica cy'abakire. Mbese ikibi cy'abakire batumva noneho. No, byise nibyo. Abakire Si nkatwe, nibyo ikiro abakire cy'abakire. nkatwe tugira Reba none ibihe, mbarundebe. Barundebere n'abakire kugira ngo muduhe akazi tujye tugukupa kupuresha bari Aranatubona akirukanka ahubwo Uri ngo kwikorera akazi sha. Urase wari ugiye, uriya uzi ko tutakubonye. Ese nka buriya umpamagara nkaza nkagufasha buriya Twe tuzi ko uri no mu nzu byiburamo imbere. Urumva Mfite akazi kenshi, ngiye kubaha akazi none nze kuyabahera. Umva Iyo noneho nta inzara yatumye by'akazi, mpindura wowe. ijwi. Ja, Duheza ahubwo ja, amafaranga. nkawe jaho. Uzaduha akazi twarabaye bazima. Ubusuro ni inzara. Noneho mugende mureke kuneza umugore, ndaje nyabazanye. Urado. Si uko cyagiye watubwiye. Mu rugo se simazi? Ariko uwo mugore rwo tumutera ashaka umugore Nawe wawe. ukunda kuza. Uranzi. Wenda Uranzi kuza wowe? unyibasha. Reka umukaritasi Wowe, mwana cyagihe tugende. uwo- Mwebwe mugende iwanyu, ndaje masanga mureke kuneza umugore. Mureke uyu mukaritasi umenya ari serari bwayazane mwana. dutware Ariko utayamaye wa Umuntu wese kintu. ubwo ndinjira Nk'ubwo utayamaye ibintu nagukorera. Reka dutware isuka kugira ngo Mwebwe twizere kuri mugende. rugaruka. Zana kano gasuka nkwereke. Reka tuyitware turi kugira ngo twizere kuri rugaruka. Saka bakitwaye inkoko nanjye reka ntware isuka. Mwabaginga mwe, njye mbahaye, njye ntabwo nabangaze mfate n'isuka nanjye ndabemeje we. Nanjye ndabariye baragatsindwa. Nureba uriya mukire. Nureba uriya mukire. Agace kagera kudutwarira inkoko, nuriya muginga agera kumvura umugongo. Mami nkuba yibuye. Mani uriya buye niwe baritenda kata. Uzi ko uvunitse mwana. Ariko uriya mukaritasi. Tugende banze kuryama. Ibi turaza kubivugana mani Oya, ntabwo. njye reka nkubwire, njye uriya mukaritasi nimufata. Leta mubwira ati nyenyereye ku nkoko. Tugende Cyangwa wacu. umubwire ngo niyibizi. Urimo uranyica nkawe, Nzamukoma. tugende. We tugende. Ariko si ureba sha. Mukaritasi ureba. Tugende.